baze kudufasha mukanya uruhande rw'iburyo ni Rayon Sport ibumoso ni ikipe ya Pays ni ibintu byikora ese stade amahoro tuzagaruka na Ruhango tumirizagaruka batubare 10 ntirizaveho ntabwo ejo azajya 20 kwiza bari etage icumi binjirane na 20 noneho bose baba ari ekipe imwe Ruhango nayo ikomeza nyirabantu Ruhango inakomeza kuba Ruhango kandi abasigaye bose bimenye cyane nibyo stade stade amahoro izafite ubushobozi bwo kwakira abantu 45,000 babazi twari igihe batabarekwa nka Senkana oya nta bintu byo kwicara mu maguru y'abandi stade amahoro ni yuzuri ntuzawukekwe ukazana umwana udakazana umwana atageta yuzuri Nota nimero 35 rero y'umwanya wa gatatu hagati y'ikipe ya Kiyovu Sports ya Mukura buracyari ubusa kubusa ikipe ya Kiyovu Sports ibura abakinnyi benshi Mukura yo yari mu rugo abakinnyi baje kugira ngo bagaciro uyu mukino abatoza bose ba Mukura bari kubona ko bakanize si baragaze abafana bo baje bategereje mu by'ukuri kureba njyewe ndaza kureba niba koko hano ihuye haje amarangi amarangi abonekereza ko atagiye kuyabona